iyo kwabaga turi guhungabanya ubugezi nyine twabiye kwabaga turi kukiza uyu ni abana bakize Jean Damascene umuturage utuye mu murenge wa Rwerere ni mu karere ka Burera Jean Damascene imbere y'ibyuma bifata amajwi n'amashusho bya radio na televiziyo flash aravuga ko mu myaka yashize biraraga mu gishanga cy'urugezi bahigama inyamaswa ndetse n'ibindi binyabuzima ngo ku buryo bamwe bahasigaga n'ubuzima kera twajyagamo tukarubamo isonzi ikintu kibita isonzi harengera ngo sinzi nimba aho wakimenya isonzi zikwaze yaga zabaga ziryoshye ariko iyo kwabaga turi guhungabanya ubugezi nyine twabiye kwabaga turi kurujamo turi kuruvuruga bamwe bajamo n'abadumwe bari no guhiga turi no kuroba guca bahigagamo n'ibindi nyamaswa nyamaswa kuzatunga bari kuzihiga n'imbwa kwabaye ibona zimwe bakanazigize mu nyamaswa bazicaga bakanazijya kera iyi harimo n'abagogamo mu murindi cyangwa mu tugera bagapfa no kubashaka bamwe bakababura cyangwa bakababona bakabahamba kuri ubu igishanga cy'urugezi kirabungabunzwe abasore n'inkumi bagera kuri 25 nibo bazenguruka uru rugezi bacyaha barwigabiza bashaka kwangiza urusobe rw'ibinyabuzima rurimo aba basore n'inkumi bavuga ko kuba barafashijwe kubungabunga uru rugezi na Rwanda Wildlife Conservation Association umuryango ukorana na Leta y'u Rwanda mu kubungabunga urusobe rw'ibinyabuzima ngo byababereye imbarutso yo kwishyira hamwe nabo ubwabo muri uko kubungabunga urugezi twagize utya turavuga tuti ntabwo twagwa muri cyareka dushireho timu cyangwa se dushireho koperative dushinga koperative umusambi banga ry'inzuki umunyamuryango ku giti cye icyo bimumariye nko kuba muri koperative nuko ibyo bikorwa byose uko bimeze ari byo binyomoro ari izo nkwavu twizera ko mu gihe kiri imbere bizajya bidufasha mu mibereho yacu ya buri munsi rwatubereye imbaritso yo kwiteza imbere ndetse n'abaruturiye bamwe na bamwe ubona ko batangiye kumva akamaro kuri uru rugezi ubuyobozi bw'akarere ka Burera nabwo buvuga ko kuva aho uru rugezi rwatangiye kubungabungwa ngo byabafashije byinshi nk'uko bigarukwaho na Nkezabera Kome umukozi ushinzwe kwita ku bidukikije mu karere ka Burera kuva batangiye kubungabunga uru rugezi hari byinshi badufashije hari ibintu byinshi byazagamo by'abaturage barwangiza bahiramo ibyatsi nabivuze byo kugaburira amatungo byo gusasira n'ibyo kubohamo imisambi urumva ibyo byose byangizaga urugezi ariko ubu ngubu aho bagiyemo ibyo bikorwa byaragabanutse ntabigikunze kubamo ikindi ni uko hari abantu bakundaga gusatira urugezi bahinga barengera zira metero 20 zatewemo ibiti ubwo nibo bagenda badufasha kukontorora izo nkengero igishanga cya rugezi usibye kuba ari indiri y'urusobe rw'ibinyabuzima byiganjemo imisambi ndetse n'inyoni z'inshensheberi uru rugezi ni n'isoko y'amazi atanga umuriro w'amashanyarazi mu rugomero rwa Ntaruka Muhoza Honore Flash TV mu karere ka Burera mu majyaruguru y'u Rwanda.